Yesi nongeye kugwikaza ukurikira ibiganiro bya One Nation TV amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Mwifurije gukomeza kugubwa neza mu byo urimo uragerageza gukora byose. Ngo hayikaze ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Ukraine mu ntambara ihuza Uburusiya n'iki gihugu. Niba ari ubwa mbere ugeze hano nakubwira ngo kanda subscribe kandi no kukazogera kugira ngo amakuru yacu ajya kugeraho gatanu kuri gatanu. Ikaze kuri page zikomeye ku mutekano politike na diplomasi. Tutangiranye n'ijambo ry'umukuru w'igihugu Perezida Volodymyr Zelensky, umukuru w'igihugu cya Ukraine nyuma y'amagambo menshi yagiye atangazwa mu bitangazamakuru bitandukanye by'i Moscow ndetse no hirya no hino ku isi ko yaba yagerageje kwiyahura. Ni byinshi bikomeje kuvugwa ariko kurikira iri jambo. Ati ndacyahumeka, ubuzima bwanjye buracyariho, ntabwo ari bya bindi mwatekerezaga. Ubuzima bwanjye buracyakomeye kubera ko ngifite impamvu zo kurwanira ubutaka bw'igihugu cyanjye cya Ukraine. Perezida Vladimir Putin nta kindi ashaka usibye ko umunya Ukraine wese yasiga ubuzima ku bitero yatangije ku gihugu cyacu. Uyu munsi nabonye indege z'intambara z'Uburusiya zinyura mu kirere cyacu ko zishakiye, ariko turizera neza ko mu masaha make ari imbere turi bubone intwaro zikomeye ziva mu bihugu by'inshuti byo mu burengerazuba bw'isi. Ndabizi ko uburengerazuba bw'isi budukigikiye muri iyi ntambara duhanganyemo na Perezida Vladimir Putin, ariko nubwo yakwambutse intwaro zimeze gute ku mupaka wacu n'igihugu cye, ntabwo azigera atsinda iyi ntambara, ntabwo azigera atsinda uru rugamba. Ndababwiza ukuri, ubuzima bwacu buzajya mu kaga gakomeye kubera guharanira ishema rya Ukraine. Abana n'abagore, abakuze, mwese ndakeka muzi ko kandi mufite ubushake no kuririmbira igihugu cyanyu cya Ukraine, mugatanga icyubahiro, mugatanga n'amahirwe menshi yo gutsinda iyi ntambara. Perezida Vladimir Putin ni umwanzi wacu ruharwa, ni umwanzi w'akadasohoka wacu, arashaka guhitana buri kimwe cyose. Uyu munsi mu murwa mukuru w'igihugu cyacu Kiev, indege z'intambara z'Uburusiya, indege z'intambara zo mu majyaruguru kwa Lukashenko zose zatakiye rimwe umurwa mukuru w'igihugu cyacu Kiev. Ariko ndababwiza ukuri, nta bushobozi bafite bwo gutsinda igihugu cyacu. Bazafata ibice byegereye umupaka wabo, ariko ntabwo bazabigumana. Turazi neza ko tugiye kongera gusubira inyuma tugasubira ku rugamba dufite intwaro zikomeye, kubera ko ibihugu by'inshuti nibura byagize icyo bitwereka uyu munsi. Twakiriye intwaro zikomeye zo mu bwoko bwa HIMARS, zirasa mu ntera ya kilometero hagati ya 300 na 500, bivuze ko natwe tugiye kubarasira kure, kandi turabizi neza ko tuzabashobora. Batinye kutwegera bakarasira intwaro zabo kure, intwaro zadushegeshe bikomeye, ariko agatebo batugereyemo, akebo batugereyemo bamenye ko natwe ariko tugiye kubagereramo. Ndabizi neza ko batureba nk'igihugu gishoboye, ariko kandi nabo bakiyumvamo nk'igihugu gishoboye. Ukraine igiye kongera kuba ya yindi, yongeye kwiyubaka bikomeye kubera ubufasha bw'ibihugu by'inshuti. Ndabizi ko amarira yacu isi yayumvise. Uyu munsi twakiriye ubushobozi bukomeye bwo guhangana n'uwari wese, by'umwihariko tugiye guhera ku gukubita inshuro Perezida Vladimir Putin. Nibura mu buzima bwe azongera kwicuza ko yigeze kugira igitekerezo cyo kwataka Ukraine. Igihugu cyacu cyarasenyutse bikomeye, ntabwo tuzigera tumwaka igiceri icyo ari cyo cyose cyo gusana iki gihugu cyacu, ahubwo we azibwiriza kubera ko ibyaha mpuzamahanga yakorewe ku butaka bw'igihugu cyacu bizamuhama. Igihugu cyacu cyasenyutse kubw'ibitekerezo by'umugabo umwe. Putin, umva ibibazo wateje igihugu cyawe. Ndabizi ko buri Murusiya wese uri kunyumva ari kumva ibyaha bikomeye Perezida Vladimir Putin yakorewe ku butaka bw'igihugu cyacu. Uwo Murusiya uwo ari we wese agomba kuzishyura ibikorwa byakozwe n'umukuru w'igihugu cyabo, kuko yarebereye ibyakozwe n'inkozi y'ibibi. Putin yohereza igisirikare gikomeye gifite umujinya, gifite ubwicanyi, kiza gutera ubutaka bw'igihugu cyacu. Ndabizi ko igihe icyo ari cyo cyose tuzatsindira iyi ntambara, Uburusiya buzongera bukadusubiza igihugu cyacu uko cyari kimeze. Ibihano mpuzamahanga bizabategeka kugira icyo bakora kugira ngo twongere dusubizwe icyubahiro cyacu nka Ukraine twahoranye. Ariko kandi na none, reka mbabwize ukuri, ku gicamunsi cya none uyu munsi mu masaha ashize, Uburusiya bwagerageje kwinjiza ku butaka bw'igihugu cyacu abasirikare 1000, imodoka z'intambara 1000, indege z'intambara 100, ariko ntabwo bazigera badushobora. Ukraine iracyashoboye. Erega uyu munsi wadutsinda, ariko ntiwadutsinda ku rugamba rwose, nubwo wadutsinda mu ntambara tuzihagararaho, ariko ndabizi neza ko tuzagutsinda. Turabizi neza ko inzego zawe zishinzwe iperereza ndetse n'iz'ubutasi zamaze kumenya ubushobozi uyu munsi dufite. Niyo mpamvu uyu munsi nawe uri guteranya inama zo kugira ngo urebe ko waburizamo umugambi uko watwika ububiko bwacu bw'intwaro.
ariko ibyo byose twamaze kubibonera ibisubizo bikomeye president Putin ndakuburiye ngo ndanakubwiye ngo uyu munsi wadufukamishaga tugasaba imbabazi kugira ngo hatangire ibiganiro bigamije amahoro ariko ndakubona mu minsi mike iri imbere uri gutakambira abanya Ukraine ngo bagusabire imbabazi kugufatirwa ibyemezo byo kuraswa intwaro zikomeye natwe dufite igisubizo nuko nawe uzaca bugufi ndetse ukemera kujya mu maboko y'abanya Ukraine tukagufata tugagushyira mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha ukemera ibyaha wakoze ukanabisabira imbabazi igihugu cyawe ukagishyira mu gihombo gikomeye mu by'ubukungu uyu munsi ushaka guhagarika ubuzima bw'abanyaburayi bose witwaje gaz ariko ndabizi ko ibyo byose wakoze bigiye kukugaruka mu gihe gito kiri imbere nihasingizwe Ukraine nihasingizwe abanya Ukraine ariko kandi icyubahiro cyose kibe ku bantu bose badufashije uyu munsi turashimira Leta Zunze Ubumwe za Amerika Ubutaliyani Ubufaransa turabona icyubahiro kuko natwe mwatweretse ko turi kumwe muri ibi byago byagwiriye ubutaka bw'igihugu cyacu cya Ukraine ndabashimiye cyane murakoze cyane Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yikomye bikomeye Uburayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakekaga ko bashobora kuzamutsinda ndetse n'igisirikare cy'iki gihugu cye binyuze mu ntambara avuga ko babishatse babigerageza bakirebera akagomba kubabaho ni ijambo ryuje amagambo akakaye kandi akomeye yavuze kuri uyu wa kane washize ubwo yahuraga n'abayobozi bakomeye b'Inteko Ishinga Amategeko y'igihugu cye cy'Uburusiya Perezida Vladimir Putin yavuze ko urugamba barimo kurwana ku butaka bwa Ukraine rwagaragaje impinduka mu miyoborere y'isi ko itagomba gushingira ku bitekerezo by'uruhande rumwe gusa muri iryo jambo rikomeye yanakomoje ku biganiro bigamije guhagarika intambara y'Uburusiya na Ukraine avuga ko amahirwe yabyo azajya agenda agabanuka umunsi ku munsi bitewe ko intambara izarushaho kumara iminsi nyakubahwa Perezida Vladimir Putin yagize ati uyu munsi twumva ko bashaka kudutsindira ku rugamba niki mwavuga ati nimubareke bagerageze twumvishe inshuro nyinshi ko Uburayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bashaka kurwana na kugeza ku munya Ukraine wa nyuma ibi ni ibyago bikomeye ku baturage ba Ukraine ariko ibintu byose birasa naho ariho biri kugana kubera ko Uburayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari gukomeza gukongeza umuriro ku butaka bw'iki gihugu Uburusiya bushinja uburengerazuba bw'isi kubugabaho intambara mu bijyanye n'ibihano byinshi mu by'ubukungu n'uburyo bakomeje kohereza intwaro nyinshi kandi zikomeye ku butaka bwa Ukraine intambara yo ntiratangira mu gihe Perezida Vladimir Putin we yavugaga ko Uburusiya ariko burimo kwinjira neza mu ntambara akakanya yanavuze ko kugeza ubu imishyikirano hagati y'impande zombi ishoboka yakomeje agira ati buri wese agomba kumenya ko mu buryo bwa nyabyo nta kintu na kimwe turatangira mu buryo bufatika ku rundi ruhande ntabwo duhakana ibiganiro bigamije amahoro ariko abo batabishaka bakwiye kumenya ko uko bitinda kurushaho ni nako kuganira natwe bizabagora Perezida nyakubahwa Vladimir Putin yavuze ko ibihano byashyizweho n'uburengerazuba bw'isi birimo guteza ingorane igihugu cye ariko ko atari zo ngaruka cyangwa se ababitangije ku Burusiya bashakaga Uburusiya ku itariki 24 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka Uburusiya bukomeje kwigarurira ibice byinshi bitandukanye by'ubutaka bwa Ukraine aheruka ni Luhansk ndetse ubu rugamba rukomeje kubera ku butaka bwa Donetsk naho mu burasirazuba bwa Ukraine mu gice cya nyuma ubundi burasirazuba bwose bugahita bufatwa n'amajyepfo bikinjira mu biganza bya nyakubahwa Perezida Vladimir Putin n'ibice Uburusiya buvuga ko bushaka kubohora ndetse bwanavuze ko bwamaze kwemeza ko repubulika ebyiri zigenga ziri mu biganza byabo mu biganiro yagiranye n'abategetsi bakomeye bo mu rwego rwo hejuru b'Inteko Ishinga Amategeko y'Uburusiya umwe muri bo Sergei Menorov wo mu ishyaka rya Ajustravia yasabye Perezida Vladimir Putin gushyiraho ikigo cyafasha kuba ibice byafashwe ku butaka bwa Ukraine byakomekwa ku Burusiya ni igitekerezo Perezida Vladimir Putin ubwe yabijeje ko bazaganiraho mu bihe biri imbere Ukraine ntabwo izigira itanga ubutaka bwayo aya n'andi magambo akomeye ku rundi ruhande ya Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yatangaje ko Ukraine itazigera ihara ubutaka bwayo ngo buhabwe Uburusiya ngo intambara ikunde ihagarare yabwiye CNN y'Abanyamerika kuri uyu wa kane ushize ko abanya Ukraine batiteguye gutanga ubutaka bwabo ngo kugira ngo bemere ko izo teritwari ziba iz'Uburusiya maze ngo kugira ngo ibiganiro bibone kubaho kugira ngo intambara ikunde ihagarare
Kabarare ati ubu mu butaka bwacu ni jambo yavuze ko mu gihe bimwe mu bice bigenzurwa n'u Burusiya abayobozi babyo barimo gutegura referendum cyangwa se kamaramaka ku buryo ubwo buso bwahinduka igice cy'u Burusiya ni mu duce nka Kherson, Luhansk na Donetsk byose biri ku butaka bwa Ukraine Perezida Volodymyr Zelensky kandi yanavuze ko nta mutekano n'umwe abone igihugu cye gishobora kugira uretse kuba cyakwinjira mu muryango w'ubwirinzi mu bya gisirikare NATO w'u Burayi na Amerika ndetse ko kutemera Ukraine nk'umunyamuryango w'uyu muryango bidakwiye mu nama yabereye I Bucharest mu kwezi kwa kabiri NATO yemeje Ukraine na Georgia nk'ibihugu biri hafi kuba abanyamuryango biri huriro rya gisirikare iyo ntambwe ariko ntabwo barayirenga nubwo Ukraine ibyifuza kenshi kwinjira muri uyu muryango w'ubwirinzi mu bya gisirikare